Amen. Abasaza barimo kumvikana uvuga ngo umuntu wese ufite uvuga ngo nizeye Imana nta makuru menshi uhagije ufite, uzahura n'umuntu ufite amakuru y'icyo yizera either wrong cyangwa true ukuri azagukonvenka. Ubukristo ni kirere, ni imyizerere igizwe no twiga ngo bigende gute, turute batwebwe b'ejo hashize. Nta muntu ugomba kurusha ubwenge, ugomba kurusha Felix w'umwaka ushize. Nge Felix ngomba kuruta Felix w'umwaka ushize, wowe ugomba kuruta we w'umwaka ushize. Ibyemezo ufata none bigomba kuba biruta iby'umwaka ushize, ugomba kuba biruta. Muri kaminuza ibyo umuntu yiga muri back 1 no wa mbere si yiga mu gatatu arimo gufinalize, si ibyo akora muri research, biratandukanye. Bivuze ngo tugomba gukura byanga byakonta, kandi umwuka wera mu mpamvu nyinshi Imana yamuduhaye nugira ngo azasigara twigisha ibyo atatwigishije. Yego, atugeze ku rundi rwego. Nimumfashe tubiririmbye buhoro, akarimbo kavuga ngo bose bari buhoro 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 buhoro. Abapagani n'abakristo baratandukanye, tugira ibintu bine bidutandukanya abapagani n'abakristo. Icyambere kidutandukanya no kudashima. Abapagani bazi gushima mu byiza, ariko bireravuze ngo abakristo muhora mushima muri byose. That's 1. 2. Abapagani n'abakristo batandukaniye mu kwezwa. Umupagani kubaho ubuzima atarabuha Kristo nyine ni umupagani, ariko umukristo azigomba kumenya ko ubuzima bw'abantu ayakishwa. Icya gatatu ni mu kwihana. Umupagani akora icyaha akaba fieri yacyo, akabibwira n'abandi, yasambana akabivuga, ntabivuge yihana, akabivuga imvugo isanzwe yandi muzi yo kwiyemera, akabyirata, akaba amafieri yacyo. Ariko umukristo natwe dushobora gukora icyaha, ariko dutandukanye n'abapagani. Ni umutima utubwira ngo ibi ntabwo bibakwiriye nk'abana b'Imana. Icya kane bitandukanye n'abapagani n'abakristo ni umwuka wera. Birabyo bishoboka ko abisi bamuhabwa kubera ko batamurora, ni umwuka bavugaga. Umwuka ni ikimenyetso cyonyine, ni Imana iba mu muntu wizeye Kristo. Umwuka ntashobora kukuba mutarizera. Iyo wizeye Kristo umwuka kubaho, iyo utarizera umwuka kubaho. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Mu isezerano rya kera ntabwo umwuka yatubagamo, yatubagaho. Yarazaga akagufasha icyo agomba kugufasha akagenda. Mu isezerano rishya Yesu amaze kugenda, umwuka yaraje ngo atubemo abana nawe. Amen. Amen. Iki gitabo cy'Abakorinto mwateguye n'inyigisho. Igice cya kabiri umurongo wa 13, igice cya kabiri umurongo wa 14, igice cya gatatu umurongo wa mbere n'uwa kabiri, igice cya gatatu umurongo wa gatatu n'uwa kane. Harimo abakristo b'ibyiciro bine. Abakristo ba mbere ni abahe? Ni abakristo bari mu gice cya kabiri umurongo wa 13 havuga ngo ni abantu ba kamere batemera iby'umwuka. Means ni abantu batarizera. Turabafite abantu basengera muri Methodiste, basengera muri Eneri bafunze, basengera muri Restoration, basengera muri hehe, basengera hehe. Ni abafamiye n'abafamiye bacu, ni barumuna bacu, ni bashanga, ni ba papa, baraza tugaterana, ariko turebeswa kuwa mbere bazanywa inzoga. Nabo tuzabasanga barimo kunywa, kuwa mbere bazaza baterane, ariko ku cyumweru bazaza. Ni ibisanzwe, ni famiye baba hano barabizi, turabiswara abapagani. Abo ni abantu turi kumwe nabo muri Eglise, abapagani batemera iby'umwuka. Kwemera iby'umwuka si ukutemera ubuhanuzi, ariko no kwemera ko Imana iyoboye ubuzima bwawe. That's 1. Cya kabiri ni abantu
babana abangaba mwasomye ni abakristo bakishijwe ariko umwuka aracyabagira ahantu bita mu bugombambari ni ba bebe spirituel. Niyo Bibiliya yavuze ngo mu gice cya 3 umurongo wa 1 n'uwa 4 barakifuza kuramizwa amata y'umwuka. Ni ukuvuga ngo n'abana araryama bamwita uturanga abana, araryama ba bebe spirituel abanyamwuka ariko babana, araryama akarota Felix yaje yegera imbere gahita hinduka imbogo, mu gitondo agavuga ngo nabaye umurozi. Imana yashaka kukubwira ko Felix agira umujinya, ntabwo ari ukuroka. Ntabwo bazi gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani, babivanga. Ni ukuvuga ngo icyo ari hose mu gitondo arakivuga, ikimuciyeho mu gitondo aragisekura akakivuga gatakara. Ntabwo agira umwuka wo gushishoza ngo bavuge ngo reka nitonde ntajya kuvuga ikinyoma. Cya gatatu kibaranga bagira impaka n'amahane mu kurwanya imyanya y'umurimo w'Imana. Ntumurebe ngo ni abagabo b'abasaza ngo bafite nimba umuntu akirwanira umwanya w'umurimo w'Imana, murashaka kuba umukuru w'abagore, umukuru w'urubyiruko, uri umwana, uri umunyamwuka ariko umwuka ufite aracyakubwira ahaga mu bugombambari, uri umwana. Wowe cyarwanira imyanya y'umurimo w'Imana, ucyarwanira intebe, umuntu akarwanira intebe, akarwanira iki ngo wamuseseke. Kandi twese abantu bo muri East Africa, hano muri South Africa, Kenya n'Ubugande, iyo tugiye gutanga imyanya mu murimo w'Imana tubiha abantu babiri, tubihereza umuntu ushoboye n'umuntu ugoye. Mukaguhereza inshingano arazishobora mukuru urubyiruko, mugatuma ngo runaka mwaramusize mushaka hano mumwegeka, bagahita bahakwegekana. Murebe rero check inshingano ufite urazishoboye cyangwa no kugoye. Nubwo kugutume ko twese tuzi ubwenge, runaka mwaramusize mukunde intambara, nimushaka hano mumwegeka, bakabwira mukuru vice w'abagore, muri vice wa kangahe y'abagabo, muri vice wa kontabule wa kabiri, muri kampani y'abantu 100 ugomba kubireba nawe. Ntugakore inshingano z'Imana kubera kugoye. Uzemere kuba umuntu w'umunyamahoro, banagusize badavuga ngo Felix mugiye kumwibagirwa. Felix ni umunyamahoro, mushaka kumwibagirwa nta cyo gutwara. Yego. Nuvuga ngo amen. Amen. Babe best way. Icyaga tukibaranga ibabwire, iyo mbwiye ngo niyigishe ijambo ry'Imana, adashaka ahantu ari busome, ari bubwire umuntu bafite ibintu. Ntabwo ari ahantu kuza gutikura. Rero ngo Felix mwanya mufitanye ibibazo ngo uzusomere nimba twari inshuti hanze twaragiranye utubazo, ubifata amarangamutima yawe yagira inyigisho snapshot uri guta umwanya. Barikigisha ijambo ry'Imana, barambwira ngo natara gakorasi ngabandi ngira abakunzi n'ababwiye ushize, ngira abakunzi wamaye 100 nta mfite, ako Felix nabo nyambaga kweto keza swate wamaye 100 nta mfite, nabonye pasiteri revera wacu wamaye 100, umunyeshuri abusogwa wamaye 100, bayamwima akararana ku rusengero, yayabona akaza gushima. Nugomba kandi yashima ntashima Imana yakoze, agashima aje kurasaba abantu bose bamenye 100. Imigambi yawe sinzi y'abantu, imbaraga zawe sinzi ibinda uri kutubwira se twebwe turabana. Wowe dusabye yabajije Imana turayakwiye. Ububwira Imana irayaguha. Ntiyabanza abantu habanza Imana. Yego. Muvuge ngo amen. Amen. Ndashaka kubabwira ni ba bebe spirituel. Yego. Abana barangwa n'ibintu bitandatu. Icyambere bagira ishyari, uzabimenya wabyaye indahekana, uterura uyu nguyu yakabiri. Umwana wawe aravuga ngo mushyira hasi nk'intebe, iyo arimo gukina gutyo baterura uw'abana agahita ngo mushyira hasi mu muterura, bagira akantu k'agashyari uriya abana. Iyo by'abana n'indahekana hari gusanga umukuru yakubise umutoya. Icya kabiri kiranga abana nta banga bagira, ngiye kuruhuka uceceke, umushyitsi yinjira papa wanyu ari hehe, yatubwiye ngo agiye kuryama ariko ntituvuge, uvuga ngo nta banga. Uvuga ngo icya gatatu ntibazi gutandukanya ijwi ribabwiza ukuri n'iribashuka bataragonga. Buri muntu ngo reka gusambana tuzatwarinda akamenya ko bamubwiza ukuri ariko atwite. Ntazi gutandukanya ijwi rimubwiza ukuri n'irimushuka atarasekura. Narabibona mvuga iryo jambo, nateye ipasi umunsi umwe, ipasi gifite bwa bushyuhe, ndambwira akana kanjye gafite imyaka 3 ntuyikoreho, mama we araza akazamwe warasaze ngaho uyikoreho se. Ati aragushuka mami ntuyikoreho, mama ngo ngaho uyikoreho, arakubeshya. Umwana akumva ngiye arimo kumushuka, azana akaboko ageze hano yumva umuriro, amenya ko namubwizaga ukuri. Nutwo kandi Bibiliya yavuze ngo nkiri umwana nibwiraga abo nibo nababwiraga ni ba best spirituel. Pastor niba abandi bakubwira isirimba ku masaha, tugomba guterana ku cyumweru 3:30 kugeza 6:30, kandi amasaha ntahagaze arimo kugenda. Kandi mu rusengero mu materaniro ntibahakorera ikintu cyiza, bahakorera ikiri ngombwa.
kuko ngo dukora ikintu cyiza ntabwo atangaza biri usoko umuntu wese ntabwo atanga haleluya nuko ndakigishije natanga haleluya ijana tuzatangira none bamubwira ngo tange ebyiri izindi cyenda uziretse amurika n'isara rivamo uzamubwire n'usohoka hanze ngo atangaza zindi zisigaye ndahita kwikiriza bizamunanira none n'amati mwanya wabuze gusengera ariko turi batatu zikubita tubikiriza bizamunanira bivuze ngo ni umuriro wahanga gusa wari umushyuhiye ariko ntabwo ari haleluya kubera ko byose mureke mbabazi uwo twapfa haleluya muri Bibiliya ntabwo iteye iranditse ntabwo haleluya rero uza mureke ntangerera pasiteri atanga ndahomba iki ubu nje hano kwigisha mugabo Felix turagusuzuguye ntiwigisha mugahita mutora pasiteri wanyu ngo niyigishe ntacyo nahomba kandi ntacyo pasiteri yandusha gusa ikintu yaba andusha ni ukuruha kubera ko yavuze ariko umugisha waje mu ivugabutumwa Imana yawuhaye kubera ko naje deni mureke dukure yego muvuge ngo amen dukure abantu rero bazi gukura mu mwuka ni nko kubona ibindi abandi batabona gukura mu mwuka ikintu cya mbere kibiranga ni ukugira disipurine nakwemera ko maze imyaka 6 mu ivugabutumwa n'indi myinshi mu rusengero ariko simpamya ko nawe nabwo batampaye umwanya no kandi singaye abavuga ariko ndakubwira ngo ugomba kuvuga icyo ugiye kuvuga kiruta kijya kigwa guceceka ugomba kuvuga nyine ukavuga ikintu cyiza amateraniro agafasha ariko nimba ari inyungu zawe n'amarangamutima yawe gusa ushobora gukora mu mwuka ukabyiga ukabimenya abakristo ba gatatu ndimo kuganisha kugira ngo mwumve ijambo ry'Imana rivuga hejuru y'umwuka abakristo ba gatatu ntaza no gutinda ni abantu bitwa ngo ni abakristo b'inosi uramubona ni Felix ariko tuntu twiwe ntabwo dusobanutse cyane umubona ni pasiteri afite umusaraba ariko ubuzima bwiwe ntabwo busobanutse cyane ntabwo buhuye n'ibyo akora ntabwo ari ukuvuga ngo intege nke zo zirahaba ariko hirya y'aho tutamubona afite ibindi bintu yemera ni abakristo b'inosi niyo Pawulo yavuze ngo bamwe bita ba Kefa abandi ba Paul ni ukuvuga ngo bakunda eneri cyane kuruta uko bakunda Kristo bakunda metodiste cyane kuruta uko bakunda Imana ni abakristo b'inosi metodiste iramutse ifunzwe ahita b'abapagani eneri iramutse ifunzwe ahita arivamo iby'Imana bivuyemo naho uwo mukobwa twazanye namaje mama urasenga se ati nabivuyemo nagiye mu Bisilamu niki cyakujyanye umuntu ahuye n'umurokore ngo arambeshya wamenze ubuhanuzi butari ugihindura idini numva uri umwana Kristo b'inosi no Pawulo avuga ngo ni abakefa ba Paul bakunda idini cyane kuruta Imana kandi sinavuye mu mwanya idini ni tere nziza ariko turizamo kugira ngo duhishurwe Kristo w'abantu cya gatatu abakane ni abakristo baba mu gice cya 2:14 aho yavuze ngo ni abanyamwuka barondora byose ni ukuvuga ngo ni abantu b'abanyamwuka bakuze barondora byose ni abantu bane baba mu nzu y'Imana abapagani ba bebe spirituel abanyamwuka b'abana abakristo b'inosi abanyamwuka b'inosi ibyo bavuga n'ibyo bakora biba bitandukanye mu kuntu abakane ni abanyamwuka barondora byose iyo bivuze ngo barondora byose mwagize ngo ni ukwega umuntu wese winjiye bakamubona ni ukubabwira ngo musenge muretse urwango ariko ikibazo twita abanyamwuka ukanga abantu batatu ugakora n'iminsi 40 nuvuga ngo byombi urabishoboye kuko iminsi 40 no kwanga abantu babiri byombi is possible wakijijwe nabi nimba wanga abantu batatu ukananirwa kubabarira umunyamwuka surondora byose ahubwo twe tukurondora n'iki ukunda gusenga hari kugira n'umujinya byombi birajyanirana rero twasomye muri Yesaya ndi kugana ku musozo ariko mbere ko ntajya wenda mu bindi bintu byinshi reka mbatandukanyirize presence y'umwuka n'imbaraga z'umwuka icyo bita power of Holy Spirit nicyo bita presence of Holy Spirit imbaraga z'umwuka na presence y'umwuka ufite isafuriya ukayishyiramo amazi uwo ni umwuka ni amazi mu isafuriya cyangwa ni umwuka muri Felix iyo ushyize ya safuriya kuri gaze hazamo ibintu byo kubira washyiraho umufuniko ugahanuka amazi agatogota kabira bikagenda za mvugo zose bivuze ngo amateraniro ni gaze ariko umwuka w'Imana ni nk'amazi mu isafuriya bivuze ngo iyi mubona abantu bicara hasi bagasaragurika ntabwo ari presence y'umwuka n'imbaraga z'umwuka ariko presence y'umwuka igomba kutubamo kuwa mbere kugeza ku cyumweru uri muri bisi uri umunyamwuka uri ku kazi uri umunyamwuka wicaye n'abandi ku ishuri uri umunyamwuka muvuge ngo amen wahure n'amateraniro ugasara iki cyagaragaye ni imbaraga zabo ariko ntabwo ari presence
yakagombye uku naje nicaye muri bisi ni umunyamwuka, ibiganiro byanjye ni umunyamwuka. Niyo mpamvu biri ivuga ngo iravuga ngo mwebwe muri insengero z'iki, iyo ni presence, ariko itandukanye no kuvuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera na biratandukanye, ni ibintu bitandukanye. Icya mbere rero Bibiliya hano twasomye muri Yesaya, ese mwahumvise Bibiliya yavuze icyo bita package. Umwuka wera ni nk'uko wavuga ino Bibiliya. Ino Bibiliya murimo kuyibona irimo ibitabo bingahe? Hari abatabizi 66, ariko yose tubikuramo tukayita Bibiliya. Umwuka wera ni kumeze, umwuka wera ni kavu, ariko mo hano imbere habamo imyuka irindwi. Ubundi umwuka wera ni umwe gutya, ariko ugira role, ugira ibintu birindwi. Ni imyuka irindwi bateranya hamwe ikabyara umwuka wera. Umwuka wa mbere ni umwuka w'Uwiteka, umwuka wa kabiri ni umwuka wo kubaha Uwiteka, umwuka wa gatatu ni umwuka w'ubuhanga, umwuka wa kane ni umwuka w'ubujyanama, umwuka wa gatanu ni umwuka w'imbaraga, umwuka wa gatandatu ni umwuka w'ubumenyi, umwuka wa nyuma ni umwuka w'ubwenge no guhishurirwa. Ndashaka kubabwira buri kamwe icyo gasobanura. Muvuge ngo amen. Amen. Meze neza? N'ejo muzagaruka abasoma nta mwanya. Umwuka w'ubujyanama rero, umwuka w'Uwiteka. Umwuka w'Uwiteka ni umwuka w'ubushizi bw'amanga. Akomera kumvise? Ni umwuka w'ubushizi bw'amanga. Uduha ubushizi bw'amanga. Mose ajya kwa Farawo ntabwo yajyanye umwuka w'ubwenge, hano yajyanye umwuka w'ubumenyi, yajyanye umwuka w'Uwiteka. Umwuka w'Uwiteka rero ugukorera iki? Iyo ukugezeho ubwo bushizi bw'amanga. Niyo mpamvu abantu bemera guhamya, bakemera kuvuga ibyo bizera, bakemera guhagarara, bakemera kujya kwa Farawo harimo gupfa, bakemera kujya kumvisa abantu abatabyumva. Ntekereza ko muri iki gihe turimo ni nawo mwuka ugoye cyane abantu benshi badafite, ni umwuka w'Uwiteka. Ni umwuka ugera mu muntu ukamuhereza ikintu cyitwa ubushizi bw'amanga. Nimba ufite ubushizi bw'amanga, ibyo wemera ufite umwuka w'Uwiteka. Uvuge ngo amen. Umaze ko dufite abana, njyewe niga muri segonderi kera, nagize umugisha sinanywa inzoga n'amatabi, ariko nasomyeho rimwe. Inzoga nasomyeho rimwe, intama imwe, n'itabi nabwo urumogi nakuriyeho rimwe. Mbaza mu byo mbikore byagenze gute? Kubera kutagira ubushizi bw'amanga, hari umwana w'inshuti yanjye yarambwiye ati Felix, tujye gusura umuntu witwa runaka Didier, inshuti yacu nkumumenya, hanyuma dusangire. Ngezeyo bazana twa Petit Primus, ubwo nari ntubonye, nanjye nari mvuye voting, uwo mwana asigaye igataha, ubona Didier basigaye banywa inzoga. Mpageze Didier aravuga ati Felix, uzaba umurezi wenyine, reka twinywere mana. Azanye twa Petit Primus kugira ngo inzoga sinabizi cyane, dutatu. Shyira kanjye mu maguru, uwo muvandimwe ashyira kiwe mu maguru, n'undi ashyira kiwe mu maguru. Hanyuma Didier akaba ariwe dutinya kuko niwe watuguriye. Uyu mugenzi wanjye niwe wanzanye. Akambwira ati Felix, sasa uzi ukuntu ibintu bimeze, somaho. Ni ubwa mbere nasomyeho numva ni ibintu bitaryoshye, nanirwa kumira, nanirwa no gucira. Noneho mbwira Emile ati sasa Didier atangaye, urakumva, reka njyewe nyicire, ariko Didier ntamenye ko nayiciriye. Dore ukuntu tugiye kubigenza. Nkayifata nkayicisha mu maguru nkayihereza Emile. Emile agahita akubita itama akamira, agahita yishyizira aha ngaha. Ni ukuvuga ngo njyewe nyimara vuba. Didier ahita ambwira ngo izo uzazishobora. Kandi ntazinywera. Nyuma ntashye, umutima urambwira ati iyo mwakananiye kubaho uti. Iyo mbwira Didier na Emile ko tungana, nkababwira ngo sinywa inzoga, kuba uti. Kugeza none, Emile ni umusinzi tumuvuga utu. Nararetse. Sinishimye ko ari umusinzi. Inshuti yaduhura tukaganira ngo tuzabireke. Turangana, yari umuntu uzi ubwenge, ariko yabuze direction, yabuze icyerekezo. Nta kazi, nta gushaka, ari aho. Yize neza. Byari kweli, nta bushizi bw'amanga mu by'abantu. Urumogi, abana bararumye ndaruzana. Ntiwageze, ntazi ibyo ari byo, kandi ntazi icyo azanye, mbona bararuzize, baramweye, Felix ngo wasomye, ati nimundeke, somaho Felix, twakinaga basket, uzaba umurezi wenyine muri bano bantu bose. Nafashe icyo agiye gusoma, uko diferensiyetizi, muri mwambire n'amashati mwese. Tuba turahambire ni twese no ku murenge. Twese no ku murenge. Nari gatoya nanutse, mfite ibyisi, iyo umuntu ananutse ubu nari nzi ko, nkiri muto nari nzi ko mfite amaso manini, nakazanya kanda ngasubire. Na mwarimu yarabinyukaga mu ishuri, nzi ko mfite amaso manini, kandi noneho anatukuye.
bagahita bamwe mwese mushobora gutaha bakanga ariko karumwe ko umutima kanga siyo nanga kutagira ubushizi bw'amanga ndi kuziriki tegereza karitsiye nko kuvana mu bisesero pasita nko kuvana hano nubwira yawe guhambiranya amashati ndi kuzira ko nanze kwanga gusa ibintu ntanyweye nanazi kwipoza nicyo dutwisha urubyiruko abantu bazamanga no cyangwa mu Kigali umwe yakora akantu utaba umurezi uko wamureza akumuka umurezi ariko ntabwo bikora wabiretse uraba muti agize ubushizi bw'amanga nimuvuge ngo amen amen tinya gutwara bibiliya azayitwara akayifunda akayisoma abenshi mutazeza kuvuga ngo iki iraremereye iragoye kwibonera kuri moto kucyo gukuzi wambaye mukone cyangwa bibiliya biragoye cyane nubwo ngo ni iki iyo muri telefone muzarebe impamvu suko rero dukunda ubona ntituyisoma nta bushizi bw'amanga hakura ubushizi bw'amanga kwifata bibiliya yawe umukobwa uri smart uzi icyongereza n'igifaransa cyangwa uzi igiswahili mwiza wasokoje wambaye ibintu bigezweho ukakutaho kabiri uraba gute nabwo n'ubundi butumwa yego nivuge ngo amen amen mugire ubushizi bw'amanga mu byo mwemera haleluya umwuka w'Uwiteka niwe Mose yajyanye kwa Farawo hari aho marisike menshi ariko aragenda ariko umuzingo n'umwana za Yesu zarababajwe zapfu y'urupfu muzi ngo n'abahungu bari barabuze icyo bakora se barafite ubushizi bw'amanga baravuga ngo muceceke bakavuga ngo kumvira Imana ni byiza kuruta kumvira abantu yego uvuga ngo amen kumvira Imana ni byiza kuruta kumvira abantu muri Ghana aho nari mbabwiye abantu benshi barapfuye Ghana 71% ni abakristo barazaga umugabo n'umugore bakazana bombi bakavuga ubutumwa bakica umugore akajya muri Bwongereza muri Suwede kuzana abana kavuga ati papa wanyu yarapfuye akazi katararangira abantu baramwishe muhaguruke tugende bakagenda akazana abana batatu bakica akabwira babiri ngo mugende mukore ikizamini mugaruke abana bakavuga ngo papa mama niwe dusigaranye ntabwo turi busubire gutyo ntabwo dusubire buri wese afite isanduku yiwe umuntu wese agakora isanduku bakaza twebwe cy'indege n'isanduku mu ngano kumwaza n'isanduku mufite imirambo oya turabizi ko dushobora no gupfa ariko turaje ngo hano hazaba umucyo abantu bamenye Imana dushake tuzapfa iyi sanduku sinugura mu nyoni zitazajya sinzabagore muzahite mu mpamvu none mutekereza izakora iki wari abajene bangana nawe tuba mu bintu tutemera umuntu akaba mu kanisa amafuti uri umwana no igera pasiteri mu rukundo n'urukundo rw'Imana rwinshi n'imvugo y'ikinyabupfura cyane nurangiza umubwira ngo umushumba mwiza umbona twese tugomba guhinduka ngiye ndifuza ko bihinduka n'itorero ryacu twese rwanda n'urubyiruko umwuka wa kabiri ni umwuka witwa ngo ni umwuka wo kubaha Uwiteka ni umwuka ugera mu muntu ukamufasha kwemezanya n'ubuyobozi icyo bita kubaha ubuyobozi kandi ugakora ibihuje n'ubuyobozi buva ku Mana ni ukuvuga ngo hari abantu rero bazafungwa muri uru Rwanda bita abanyamwuka kubera iki murashaka gukora ibintu bitandukanye n'ibyo Imana yashimye kandi yabinyujije mu Rwanda muri perezida cyangwa abandi bantu ni amakosa murashaka biraba kuba biragoye kuzana igitekerezo cyawe mu itorero musengeramo ukacyapurika kigakunda kandi pasiteri ahari Imana ntabwo ari ko Imana iteye Imana nimba muri jideri cyangwa muri bande mukaba mufite umuyobozi ntabwo Imana yagenda iganiriza buri muntu uwo ari we wese iyo ikuganirije ibishaka ngo bice muri cano imwe bisohora ari ibintu byiza niyo mpamvu rero abantu uyoboye bagomba kumva aba bantu rero bayobotse nawe ugomba kumva umuntu ubayoboye kuko Satani icyo kintu yaduteje yarakiduteje umwana w'umusore aza kure yumva pasiteri w'umunyantege ntamushaka ntashaka kumwumva yaza nk'umupasitori ugakora bya bintu pastori yakoze niyo mpamvu abantu benshi bafite amazina mabi ntabwo tuyaterwa n'uko ari Imana yatwise cyangwa n'intege nke z'abantu nuko twakuze mu kintu cyitwa kutemera kumva ubuyobozi
kandi ubuyobozi niba biravuga ngo buva ku Mana sabe giti ibyo batubwiye ni byinshi ibintu byiza nimba ari ibisi mbabwira ngo muzabikora no muzabihakana ariko umwuka wo kubaha Uwiteka ni umwuka wo kubaha ubuyobozi ugakora ibihuje n'ubuyobozi kandi bwavuye ku Mana. Umwuka wa gatatu ni umwuka w'ubuhanga. Umwuka w'ubuhanga ukora iki? Utuma abantu bagumana icyiza bumvise. Utuma abantu bagumana icyiza bumvise. Niyo yaravuze ngo mu gitabo cya Matayo ngo wumva aya magambo yanjye akagira gute? Akagira gute? Akayakomeza. Bazaba nk'umunyabwenge. Ni umwuka w'ubuhanga. Abasaza mwihangane ngane n'abasore aya makuru makeya. Muzi ko habaho icyo bita IQ, icyo bita intelligence conscience. Muzi ko habaho icyo bita EQ, emotion conscience. Muzi ko habaho icyo bita SQ, social conscience. Muzi icyo bita AQ, advanced conscience. Ibyo byose icyo bimara. Ubwenge bugira ibice bine. Ubwenge bwa mbere icyo bita IQ ni ubwenge butuma ufata ibyo wakwigishije mu ishuri. Ubwenge bita EQ, emotion conscience, ni ubwenge bukubwira ngo wabaye inyangamugayo kubaha abandi bantu. Icyo bita SQ ni ubwenge bukubwira ngo social conscience, ubwenge muri social, ni ubwenge bukubwira ngo icyo udafite Felix arabifite, Felix nawe ntabwo afite byose, uze kwicara abandi bakora ikindi. Ubwenge bwitwa kwikonekita n'abandi bantu. Ubwenge bita advanced conscience ni ubwenge butuma umuntu amenya guhanduringa cyangwa gukemura ibibazo byiwe mu mahoro. Ubu twese dufite ibibazo bitandukanye, aho dutandukanye bamwe barabisakuje abandi barabicecetse, kandi gusakuza si ugukemura ikibazo. Hari igihe wasanga gusa warivuyemo, ariko abandi nabo bafite ibibazo nk'ibyo wagize, barahagaze barabikemura kandi babikemura neza. Abakomeye ku isi ni bande rero? Hakomeye abafite icyo bita E na S, ubwenge muri social conscience n'icyo bita emotion conscience, kubaha abantu no kuba inyangamugayo ukemera kwihuza n'abandi. Iyo ubikoze rero uhita ufata byinshi, kuko ibyo mutari muzi murahita mubifata. Kandi ikindi cya kabiri, niba waba ufite struggle ibintu bikugoye bihita bikemuka kubera ko hari icyo wungutse. Niyo mpamvu rero nari nshaka kubabwira ko umwuka w'ubuhanga ni umwuka ugera ku muntu ukamubwira ngo dore umva bino bintu bizakugirira umumaro. Iki wumvise ukagifata. Nimuvuge ngo amen. Amen. Ese turi kumwe? Yego. Vanessa Sefiwe? Amen. Umvise ukabifata. Umwuka w'ubuhanga. No mu ishuri niyo mpamvu bakunda gukoresha uriya muntu ni umuhanga, uriya muntu ni umuhanga. Ni igizi. Ariko twari dutandukanye. Twiga muri primaire mu wa mbere mu Rwanda kwa Rodi, bazavuga ngo 1+1 bikatunanira kugeza bazanye amandazi. Irindazi ngo dutere irindazi nanga amandazi abiri, 1+1 bikatunanira. Umuntu akaba muraje. Bakazana ifashe n'inyigisho kugeza ubifashe. Umwuka wa gatatu rero nsoza, ariko biraravuze mu gitabo cy'imigani kandi no kuri karindwi, ubwenge muri byose nibwo bwenzi. Nuko rero ushaka ubwenge, ndetse ibyo utunze byose ushakishe ubuhanga. Ibintu byose umuntu afite ugomba gushakisha nyako ubwenge. Ni gutuma umuntu afata ibyo yumvise. Icya gatatu, icya kane, umwuka w'ubujyanama. Umwuka w'ubujyanama. Umwuka w'ubujyanama ukora iki? Utubwira icyo bita to be selective and different. Ni ukukubwira ngo uri umuntu watoranyijwe kandi utandukanye n'abandi. Mubwe bane. Amen. Mfite abana babiri, ariko muri bose nta n'umwe duhuje fingerprint. Bafata telefone yanjye ngashyiramo face ID, hamwe ati password, hamwe ati mukobwa wanjye agashyiramo password vero, agashyiramo gutya bikanga. Aho kana n'imfunguye kano kamashini ngashyiramo igikubu, ashyiramo n'ibikude password. Ariko njyewe nashyiraho bigakunda. Ni umwana wanjye ariko ntiduhuje igikubu fingerprint kubera amaraso yanjye n'aya nyina. Ni ukuvuga kandi atandukanye na musaza we, ntabwo bahuye. Aho mushiki wafungura muri umusaza we ntahafungura, kandi ari abana bacu twese. Kubera iki? Turi abantu bangana gutya, isi niba ifite miliyari 8. Uzamenye ko uri umuntu Imana yatoranyije kandi utandukanye n'abandi. Yego. Amen. Mubwe bane. Amen. Aka karumvikanye. Yego. Noneho ikinyoma cya Satani cyaza muri isi. Umuntu yagize amafaranga ntayifite azabara kuruta. Ku isi nta muntu uruta undi, gusa turutana ibintu. Umuntu akurusha amafaranga ntaba yakurusa, aba yakurushije amafaranga. None ntimukabyitiranye. Ntimukitiranye mufite amazi 10 ntayo ufite.
uramu waranduta nta kuruta arakurusha amazu kukurusha ibintu no kukuruta biratandukanye iyo umuntu yakuruse aba yabaye ikindi kintu atari cyo ni nk'uko waba umuntu wowe ukaba uringaye ariko twese mu gihe tukiri abantu turangana gusa dushobora kurutana ibintu rero umwuka w'ubujyanama uratandukanye sisters mureke mbabaza akandi kantu mwoga mbane nakonje mumeze neza ninde mukobwa muri mwese ukunda gusengana agatimba agatimba kano kubukwa ntabwo muri agasengana mutegereje muzakorera ubukwe hari ufite gukaza n'ejo hari umuntu wadodesheje agatimba azakaza mu isengero nose wayi basa kubera iki agatimba gatandukanye n'andi makanzu kubera agatimba nicyo kimwe n'amakanzu mwambaye gusa umuntu wagakoze yasaba akangaka n'akamakwe karatoranijwe ntabwo wapfa kubona umuntu wagatembera siko gahendutse sina feke ngo dufite trip ngo tuzatemberera i Kigali munzaze nambaye agatimba kagura miliyoni gahendutse hari ufite ikanzu rya miliyoni make agatimba karahenda cyane ariko ntabwo ni ikanzu ryatoranijwe ritoranwa muki mu makwe gusa uri agatimba kugira mugenzi wawe muri agatimba Biar kamu sehingga apa yang mereka sehingga jauh mana? Itu kami jumpa di mana masih bisa. Conhece esse filme? Aleluia. Zamri kata tuan gua aleluia. Aleluia. Amen. Amen. Mana kau semua jumpa? Kau ni ni moto aku nak buat kiam aku. Yego. Ya kau pergi pian, sudah kau ni. Gusuzugura uri umuntu Imana yashatse kubaho kandi utandukanye n'abandi. Yewe nawe ushize no Bibiliya twese tuyihuriyeho igira ibintu bitandatu twese duhuriyeho. Kimwe bitanu tuyihuriyeho, kimwe tuyihuriyeho. Icyambere twese twararira. Niba uri mugufi uri muremure twese n'Imana yagize gute? Abana b'udu complexe ngo ni bagufi barema agatima Imana ntiyari yavuze igitaka nuko yashatse kumenya. Ubwiza bw'indabo nuko zitasa. Ubwiza bw'indabo nuko udasa. Nicyo cyiza cy'indabo. Yego. Twese tugomba kuba zisa. Cyane. Rero bagiye complexe urabona. Izo ni Satani yaguteye. Ibyo complexe z'uriwe ufite kuzahinduka Imana yashatse kubaho kandi ikakurema buryo. Mubwe ngo amen. Amen. Yara rero ubundi gusuzugura abantu bashobora kubikora ariko ikosa no kubyakira. Ntukakira gusuzugura. Ntabwo Imana yari yabyemeye. Rero ngo baransuzuguye wabyakiriye iki? Kugusuzugura ni amahitamo yabo, kubihakana ni amahitamo yabo. Yego. True. Iyo Mana yaturemye twese dukora icyaha muri Adamu. Bireba ngo bose bakoze ibyaha ntibashaka ubwiza bw'Imana. Twese dukora icyaha muri Adamu. Cya gatatu urubanza twese rwari turiho.
icya kane twese Yesu yaradupfiriye, ntabwo yapfiriye bamwe basiga abana. icya gatanu twese Yesu yaratuzukiye. icya gatandatu iyo decision, icyemezo ni icyaha. Kumukurikira, kubaho mu buzima ushaka, icyemezo ni icyaha. Kubera iki? uri umuntu Imana yatoranyije utandukanye n'abandi. Vuga ngo amen. Amen. Umwuka w'ubujyanama ni ukumenya ngo I'm selected, selective, kuba umuntu Imana yatoye utandukanye n'abandi. Muri ibi by'Imana rero, mu banyamwuka, iri jambo ngo bigezweho ntabwo ribamo. Ni ukumenya ngo Imana yabivuze, si Imana yabivuze. Ni Imana yavuze ko bose abana batunga amamodoka, si yo yabivuze. Komeza umukobwa mwiza ugenda n'amaguru, bifite ibikomoka ku Mana. Imodoka niza, tuzabona mu modoka yavuye ku Mana. No matorero yacu, babwira kandi narandire. Matorero yacu ba pastor ndabazi. Iyo mwashinze umuntu kamwe umuntu mujyanama w'itorero, aratekereza ko babuze umwanya bamuha. Agahita ashaka ngo babe nk'umukotabure, agahita ashaka ngo babe nka sekreteri. None abajyanama ni umwanya ugoye mu rusengero, niba woguha uzawange. Nubona urawemeye ni umwanya ugoye. Mbwira impamvu ugoye, ubwira pastor ngo pastor, ngo aretse tukazana tapi, ntabikore. Maze yatabikoze mu buzima bigenda, pastor ntabajyanama agira. Kandi waramubwiye kubera ko atabikoze ntabajyanama agira. None umunsi wa pastor agatuka mutavuga, akazana amakaro. Noneho abantu bagatanga n'abajyanama babi. Mu makaro ntabwo ari yarakeneye, aho ratsinda abajyanama gusa. Ntabwo abajyanama bazabatsinda, bahora batsindwa. Iyo pastor ntabikore ntabajyanama agira, ngira gutya ngira abajyanama babi. Abantu rero bawumuha bagatekereza ko bamubeshye. Mu mwanya ugoye uhagararemo utanga inama zawe, make sure ko zigerwaho. Amen. Amen. Akarere ugomba kwicara ukamenya ko Imana yatoranyije utandukanye n'abandi. Babwi impamvu zitandukanye. Papa yabyaye abana 10. Ariko njye na murumuna wanjye ntitwashatse umugore umwe. Papa ushobora kuvukana n'umuvandi n'urugero ntazi, ugashaka umugande ugahita ushaka umuyetiyopi kandi muvukana muri impanga. Hanyuma umwana kumaza ngo papa wawe ni uki Munyarwanda, ba anko bawe ni bande? Muri Aba-Etiyopi. Uyu ni impanga yawe, uti ni impanga. Uri Umunyarwanda, uti ni Umunyarwanda. Ba anko bawe ni bande? Muri Abagande. Ubwo abasa amahanga abiri. Tishahise bo musemo w'amoko abiri. Nkunda kumva mu Rwanda ngo harimo Abasinga n'Abega. Musinga ntabwo yavukaga wenyine, yari afite n'umuntu bavukanaga. Uwo muntu kwereka atabaye Musinga akaba umwe, ntakomoka muri Musinga mu rwego rwa Musinga. Abandi batakomoka muri Kega, abandi bakomoka mu. Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo ushobora kuba uri impanga n'uwo muvukana cyangwa n'umurumuna wawe, ariko muri wowe uri umuntu utandukanye Imana yaremye, hagomba kuzavuka ikinyejana muri wowe cyubaha Imana kandi cyiza. Yego. Amen. Amen. Uri umuntu watoranijwe, ntabwo no. Uri umuntu Imana yatoranije, utandukanye n'abantu. Umwuka wa gatanu ni umwuka w'imbaraga, udushoboza gukora ibyo tutari kwishoboza. Umwuka w'imbaraga y'Imana uduhaye udushoboza gukora ibyo tutari kwishoboza. Urugero ibyo Samusoni yakoze, uriya ni umwuka w'imbaraga, ntabwo ari umwuka w'ubwenge, umwuka w'imbaraga Imana yamuhaye akora ibyo atari gushobora. Dawudi yica Goliyati, uriya ni umwuka w'imbaraga w'umuriro. B'abatasi nabo nibo bakoresheje. Icyari umwuka wa gatandatu ni umwuka w'ubumenyi. Ndi gusoma mu gice cya 11 twasomye muri Yesaya, niyo myuka bavuze. Umwuka w'ubumenyi uhishurira umuntu imbaraga z'Imana zimuhishemo akamukamenya. Umwuka w'iki? Ubumenyi ukora iki? Uhishurira umuntu iki? Imbaraga z'Imana zimuhishemo cyangwa ubushobozi. Thank you papa. Cyangwa ubushobozi bw'Imana bukuri. Iyo umuntu ataragira ubumenyi utekereza ko utabishoboye. Muri wowe harimo ubumenyi Imana yamushyizemo. Utaragira umwuka w'ubumenyi ushobora kubimenya. Utekereza ko umuntu urangwa gusa just bang. Bawuke umunsi Imana yahamagaye Yosuwa, yambwiye ngo wamunye, siko yamuhamagaye, wamunye
ariko mukuri guhari ese wari umunyembaraga no ntabwo Imana izi kwita amazina ya place izi kwita amazina y'icyo tuzahabanye ishobora gukuboneka ba mu Felix ahisha imbaraga z'Imana ziri muri mu muvugabutumwa namenye ko nzaba umuvugabutumwa ryari pastor nemeye niga mu wa gatatu tronco mwe na pastor Christophe aranda tuziga kimwe n'abandi bose ariko expectation ufite zo gukora muri banki n'ibindi cyane ngo muzakorera Imana ndamubwira ngo abantu ntekereza ko bakora ivugabutumwa n'abahungu batize n'abahungu bagoye yewe mvugana n'abana 10 nza ku ishuri naje muzabafasha fashe papa na mama n'abana tuvukana ibi ndimo kumbona cyane ariko umunsi nabyemeye ko bishobora gukunda narambuye Bibiliya 2014 mu kwezi kwa gatandatu afite kubasoma Bibiliya ndayisoma ndambure muri Yohana mbona habaye harehare muri Matayo mbona cyari Bibiliya cyane kinini ndambure muri Yesu mbona soma muri Filemoni mbona ni igice kimwe niyo ndasoma sinumva ngo muri Yakobo muri Yakobo nsome numva ni nk'amakuru yo kubana gusa sanzwe ngeze ku gice cya gatatu mu 13 numva Bibiliya nishimye cyane harimo umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga muri mwe yerekana imirimo ye bafite ubugwaneza niba mubona amakimbirane n'intonganya ntimukabyirate mu beshere ukuri ubwo ntabwo ari ubwenge buva ku Mana n'ubwenge bw'inyamaswa abantu n'ubwenge bw'abadayimoni ubwenge buva ku Mana urabona iyi nubwo amahoro bwemera kugirwa inama umurongo wa 18 akavuga ngo imbuto zo gukiranuka ziribwa mu mahoro n'abahisha abandi amahoro ndavuga ngo ushobora kuba umuvugabutumwa mpita nandika agapapuro nari kuri prayer mountain Mana uzampa ubwenge 1 uzampa ubwenge 2 uzampa ubwenge nkomeka ku giti nandika kandi uzampa ubwenge ngashyira mu ikofi 2014 irarangiye kuri bonane bakavuga ngo umuntu wese munafate ucyifuza afite afata kandi gapapuro uzampa ubwenge nukuramo kandi ngashyira kandi mu ikofi 2015 gaza 2019 kubiki 2019 bonane 2018 gutya dusoje umwaka hashize iminsi 30 ntangiye kuvuga butumwa sibyo sinari mbizi Imana ukuntu iteye hari imbaraga z'Imana ziguhishemo umwuka w'ubumenyi wo kugera uzazitahura yego uvuge ngo amen amen Musko gutsindwa unatsindwa kabiri aya makuru muyamenye gutsindwa ni kubiri gutsindwa kwa mbere ni ukunanirwa gukora icyo washakaga ukavuga ati no mwaka nzagera kuri iki kintu ntubigireho kuko no gutsindwa kwa kabiri ni ukomeza kwishimira icyo wagezeho nukomeza kumbisobanura gutsindwa kwa mbere ni ukunanirwa kugera icyo washaka kugeraho bikakunanira gutsindwa kwa kabiri ni ugukomeza kwishimira icyo bita success icyo wagezeho umuntu akishimira wanabwirije muri methodiste ngo kuwa gatandatu no ku cyumweru abandi bahungu tungana bafite amatorero nibo bafite methodiste wowe ujye wumva ibyo ngibyo ari ibyatari urumva ko warabwirije iminsi 2 abandi basigaye bajya kubwiriza muri Amerika no muri Qatar na hehe ibyo ni ikintu ukara udasinzira ukamara icyumweru musore ufite abantu bagoye batarakoze ibyaha bagwishijwe no gukomeza umunsi umaze kuri modoka kubera ibyishimo byinshi agakora accident ayo makuru n'umuyazi umuntu ashaka gukora accident kubera ibyishimo byinshi by'imodoka yageze dufite abantu bakoze akantu gatoya barishima overdose bararenze mu gihe bakagombye guhita bavuga ngo iyi ni intangiriro y'umunezero wanjye ndagushimye Mana ko wakoze kiri ariko ubushobozi bundi sanshobora kugarukira naha yego muvuge ngo amen amen nkuko ubumenyi akubwiye none abantu bazi wenda mwaririmbye neza mufite indirimbo mwahimbye namwe mufite indirimbo mwahimbye none tubwiza gikuri nta zindi mushobora guhimba success ni izi mwahimbye potential ni izi ngizi mushobora kongera guhimba umuntu uzi gutwara ivatire ashobora no gutwara gaterepurane ashobora no gutwara ikamyo wanashobora gutwara igare birashoboka gusubira gusaba umwanya wo kubyiga none umuntu akishima muzi gutwara ivatire sawa ni byiza ni achievement nziza wagezeho ariko kandi ubushobozi bwo kubaho ushobora no kwiga iteko ukayishobora mwuka w'ubumenyi rero icyo ukora iyo ugeze mu muntu mwishura imbaraga z'Imana zimuhishemo umwuka wa nyuma ni umwuka w'ubwenge wishurirwa umwuka w'ubwenge ni iki no guhishurirwa umwuka w'ubwenge no guhishurirwa baduhishurira amabanga y'Imana iyo twagize ubwenge no guhishurirwa tumenya amabanga y'Imana soza muzi ko pastor dukunda gusenga umuntu wese nafata ku mutima we ngo dusenga Imana umuntu wese agahita afata ahangaha izi ni inyama wafashe umutima w'Imana n'ubwenge nta bwenge ufite nta mutima ugira muri ibi by'Imana nta mutima ufite
umutima w'Imana n'ubwenge gusa ni Bibiliya ivuga ngo umutima wanjye umutima w'Imana kuvuga ngo umuntu afite umutima w'Imana umutima w'ubwenge kuko izi ni inyama muri Itali bazikuramo bakaguha plastique ushaka kumara imyaka 13 wazuruhuka rwibwira izi ni inyama hari waba ufite plastique nawe mwese nkaba umutima wanjye himbaza Uwiteka ariko umutima wo mu Mana umutima w'ubwenge yego soza babiri ku bwenge ari bwiza hano hirya nawe nyuma ko kitoro ryiza n'ibindi byiza ariko uko ryari rimeze kose hari mu handi bafitasa mu engineer si wari yubatse akamubwiye kuri senya ntabwo twamugaruka n'abahungu gusa mwahitamo bagura umuceri n'inyama mwahitamo umuntu wese ntahe yarira no kubaka bisaba ubwenge gusenya birasaba kuba twariye sicyo bisaba kubaka birasaba gusenya imbaraga no tuzi ngo so mwana nsoze mubwe ngo amen twebwe ngo tuzi ngo Imana ihamagara abaswa that's true Imana ihamagara abaswa ko tugakoresha Imana ibahamagaye baravuga ngo bibige iyo bamaze kwiga bakayikora umuntu wize amashuri asanzwe umuntu ufite lisansi ya Busoko agashinga itorero mwihangane kwabwira umuvugabutumwa undi muntu agashinga itorero atararangije primaire ntabwo umusaruro wangana gusa bo muri yose yabara amatorero ariko umusaruro ntungana mureke kwihumuriza umusaruro w'umuntu ufite PhD mu mategeko cyangwa mu bindi bintu yarangiza agasenga akagira n'ubumenyi bw'ijambo ry'Imana tureke amasomo asanzwe amashuri asanzwe umuntu ufite masters muri theology umunyamuka hakaza n'undi muntu w'umunyamuka gusa wisengeye iriya mu ishyamba wowe bagashinga itorero yose ni amatorero ari umusaruro ntungana kubera ubwenge buno busanzwe ni bwiza ni bwiza ni ubwenge bwo kumana bwo guhishura kumenya ishurirwa ukamenya ngo Imana irashaka iki Imana imeze gute uziko kubera kutagira ubwenge umuntu asoma icyanditswe akadusobanura uko yagisomye kandi icyanditswe buriya kigira icyo bita words ijambo ku rindi n'icyo bita thoughts igitekerezo ku kindi numara gusoma icyanditswe gutya uzaba wasoma inyuguti ku nyuguti ariko uzaba ushaka wumva igitekerezo kirimo hano hari n'igitekerezo kiri muri za nyuguti wasomye noneho ushaka gusobanura abantu inyuguti urabagora basobanura igitekerezo kirimo hano our age niyo myaka abahungu bangana gutya n'abakobwa bangana gutya tugomba kuba dufite ubumenyi buhagije kuri ibi bintu twemeye mu rwego rwa mbere kuko dufite ubumenyi buhagije ntabwo ari gutera imigeri gusa ndi umujene mugenzi wanyu ngo wabeshye gusa rebe iki umuntu azamugira gutya tugiye gutya gusa ngo ni uko nguko twatashye no nigeze kubona abageni couple nziza bicaranye nk'uko nguko ndabona baje gusenga icyumweru cya mbere cy'ubukwe bahicara kandi abantu bose bari gusenga bose twa Bibiliya eglise yabahaye aho dufite bombi muri amakazi yari yicaye hano umugabo n'umugore n'umushiki w'umugabo baravuga ngo nibasome niba sinzi aho bavuze ngo nibasome mbona umugabo ararambuye barafite Bibiliya ararambuye Bibiliya irarangira mbona yahaye umugore we nawe aratangira ararambuye muri amakazi arayirambura areba singiza mwanya wakiri maji kandi bari mu rusengero imyaka 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 baragushingiye shaka muri Filimoni urahabuze nawe bayeho nabi ubuzima ntabwo ari bwiza ntabwo ari byo na ejo bundi pasa nabonye umuntu bavuga ngo ufite icyanditswe kimwe ukivuge neza uvuge n'ahantu kiba umuntu aramutungura ngo uvuge icyanditswe kimwe uvuge n'ahantu kiba uhereza inyana n'inshasha arashaka muri Matayo kuharya kwavuga gute ngo ushaka ngo inyana y'inshasha irayihombye imyaka 10 mu rusengero ubuze icyanditswe kimwe batungure rero meza mikrofone muri cyanditswe nawe cyo muri kara telefone kanjye so tuze nsenge gusenga abavandimwe mbabwiye ngo dufite sorti umutara nuko arimo akagenda ikintu cya mbere mwashaka ni amafaranga icya kabiri ni style muzajyana icya gatatu ni ukubaza Bibiliya iri mu idirisha ko nta Bibiliya najyanye ko washatse amafaranga umenya style na make up umva none
gusenga cyane n'ubumenyi icyo mujyanye bigasigara tugashaka style na make-up n'amafaranga tuzajya kube none duweke. Ubu rero ngo muzi kubera ko Yesu yabwiye Abaefeso Imana mu bifuje ko Imana ibaheza umwuka w'ubwenge no kugira gute kwishima. Nuko babaza umuntu wese wateze amaboko ari uw'Imana. Ntabwo ati muri injiji, umuntu wese wateze amaboko ntabwo ari uw'Imana. Abibwira Abafilipi. Ntabwo umuntu wese wateze amaboko ntabwo ari uw'Imana. Imana ibahereze mumenye amabanga y'isi. Umuntu wese wateze amaboko si uw'Imana. Umuntu wese wavuze ko umuntu si uw'Imana. Umuntu wese warambaye ikintu kitaba si uw'Imana. Niyo rwanda uvuga ubutumwa w'umupapa mwiza waje afite velvet. Mubwe kwa amen. Amen. Velvet. Ajya kubwiriza ahantu bitaremera ruko ahageze arasoma ngitene cy'abanyeshuri ababwiriza neza cyane arangije ababwira ngo nta mufite ikihe cyifuzo ati no kugura piano nanga na miliyoni umusirimbe ndayibahaye zabayiza amafaranga y'imyaka itatu. Oh wow, abanyeshuri barishima baranezerwa. Asohoka abwira pasiteri mzee ndidi ntabwo ati sasa hano mufite populaire ati rahari bameza nka miliyoni nk'ebyiri ati bona populaire yanga ikeneye cyane tenda baragwa nka desa cyangwa tuwasa hari kera arangije abwira pasiteri kandi mu byose yabipanze kamusa amafaranga zo turiboneke bati nahageze barayagura tubamaye kuduhumbi 180 aho ngaho n'abana bakishatse kugurira amata. Directeur uri mu muntu watanze miliyoni 1,300 umwe 180 nta waba umusazi pasiteri arayamuha nuko umugabo nuko abaye muri Kigali nubwo ubuzima bwe yagera i Kigali agakorosi mukande agatira imodoka y'abandi n'ikoti agasubiza muri kiweki ubuzima bugakomeza umushinga uwo umuvuga butumwa bueno wayitugisha uwo umuvuga butumwa kugira umwuka w'ubwenge no gushurirwa abantu bose bavuye kuri mikrofone ntabwo ari abavuga butumwa mubwe ngo amen. Amen. Mwana nuko twitinya ko mwaranda yo kumureke soze ngiye gutanga urugero pa ariko kugira ngo twigishe bana bana harya mutuye hano hafi uwanyu urahamenye cyangwa mutaha uraza kuhamenya mu rugo ntabwo uri buyobe nanjye ni ntandamenya mu rugo kuko ni mu nsezerera nzatanga indara muri gare fate private inkware ngere Nyabugogo ntege moto i Masaka ninjije mu rugo iwanjye nce muri salo imyenda yanjye yo guhindura sinzambarira ibaya nzambara imyenda yanjye ndabizi none ugasanga umuntu aba muri Busongo muri jido y'umwaka umwe 2-3 aba muri umwaka umwe 2-3 aba muri Methodist umwaka umwe 2-3 Felix yazi Kigali yigisha ubaze nikavuga ubutumwa ngo kagasore mu kanase mu karatucanga cyane mu twatugiye kuyo no kumutaza aho gutaha imyaka yose mwebwe uyobye gute uru cyangwa wowe ukiza mwese bijyanga ngo arakuyobesha no kutaza aho utaha ko turi mu rugo kwa data tuzi iyo tujya iriya yindi bakuyobya kuti uyoba gute buri munsi nimba amagambo 10 ukumva 5 ni mazima 5 si mazima uciye uvuga ati 5 ndayakiriye aya 5 ndayanze ukuri gukomeza ibintu byose aho urabimenya. Hari umugabo umwe n'abambwiye umusaza mu bita ntagora ngo akunda kwicara mu rusengero ngo avuge ijambo akagira burya undi mwanya ukabona kuri gucira niki nkajya kumira ubusa ati Felix kwa iki numvise yavuze kirimo abageni bangana gutya gusa kumira ubusa rwose akunda tumira ubusa twebwe na mugire umwuka w'ubwenge no gushora. Haleluya. Uvuge ngo amen. Amen. Biva ku Mana. Ibi ntabwo ari iby'Imana. Biva ku Mana. Gusenga ni amagambo Imana yambwiye hanyuma yumva ko ako kamaro k'umwuka urakura urava kuri uru rwego ukura ugere ku rundi rwego. Babwire iri jambo nyamutse umwana utaragize senene nk'uko ugiye bijya mfite papa na mama hakuto bitwara abantu badafite ababyeyi umwana utaragize senene cyangwa ntabwo n'ababyeyi ngo bamurere niba nagize kumurera bamuhereza uburere bwiza bashyitse nibaza nk'akabatuke yosuhuza ubabwire ngo muri amahoro ugire gute bihangana iri gifu na gaze nyinshi mu nda niyo mpamvu ukunda kubona bikora gutya ko nta bintu just gaze hanyuma ubwire ngo gutya na gutya na gutya na gutya hanyuma uwo mwana rero wahawe disipurine y'ababyeyi iyo yakire n'umwuka wera niyo arimo kwigisha uzumubona ariko akaba n'ibindi byana nabyo ntabwo byarezwe n'ababyeyi ariko byakiriye umwuka wera niyo cyigisha uzi ukibona
ndababwira wumva yuko tumva ajya kwa nyina ariko cyane n'icyari uko so kuri se wimvugo ntiyarezwe ni umunyamwuka ariko ntiyagize gute ntabwo yarezwe heko kemerera mwuka wera uvuga ngo amen akubera umubyeyi akakugisha discipline akakubwira n'iby'Imana mwuka zabikora mwana namujemo atararezwe ndamwigisha ukuntu avuga ndamwigisha ukuntu azayitwara ariko iyo wakira gusa umwuka ariko udafite discipline y'ababyeyi niyo uvuze nase mwagize ngo iyo twatubwira ngo umuntu wese nafate mugenzi we mu kuboko mu muhaguruke turamya Imana hari imvugo nyinshi wabivugamo habo kumva undi muhungu hari ibyo wakoze umushyiremo sebe nko kumwe kudukanurira amaso uyu ngo mwahaze umwana icyana n'icyarezwe kuko iyo mvugo si yaha iyo mvugo si yaha ibyo ni ibisambu banze ukizwe cyane uretse ko ufite discipline y'ababyeyi uvuge ngo amen abantu barimo ntituratandukanye titungana ifo kubabwira rangaje wabwira umuntu ari mu rugo iwawe ukongera n'Imana kuri piano dusenge my God tugiye gusenga simamira mu muhaguruke ariko byibuze munaganira umwanya ungana gutya buri wese yumva hari icyo umutima yifuje amen iki ngiki ari cyo ubwira Imana iyo meze kubaho ntabishobora kuzitakora ikambara amacucu cyane ibirenzo itabaye nawe ushobora kwitabira imbere Ubumenyi dufite nibwo nyobera uko
abagore b'abandi banyigiraho ndagusabye Mana n'umwuka w'ubuhanga n'ubumenyi wishura kumenya ko ngomba kubaha Mana ndagushimiye ureke mwuka wera tuyobore ureke mwuka wera Imana atuyobore rero ubuzima bwacu rero ubuzima bwacu kandi ibyo kuvuga biteye kugira ngo Imana ibakomeze Felix Akure Felix Unakushize ntabwo Felix ndagusabye Mana